Superman nawe warigize umuntu urenze. Tugahura. Nkabahuza, urumva? Kuri mikoro imwe. Kuri mikoro imwe. Imbere yabo. Kuri kamera imwe. Ahubwo umva. Umuriro ukaza, none ibintu bikaba double fire. Ubwo ahubwo aho kugira ngo mpuze nawe, Yego. wamanura inkuba nk'umunani ugakwitisha nkava. Wowe ngo wabaye prof, man. Que je suis mathématicien. Wigishaga imibare se? Jusqu'à maintenant, avant de toi, je suis mathématicien jusqu'à la fin de ma vie. Yego, none se mu gihe wigishagamo imibare, imibare bigaga icyo gihe ni nayo biga ubu? Ahubwo njye nibaza niba Twebwe njya numva bavuga ngo hari ugushaka agaciro ka x kuri ubu ngubu. Icyo gihe mwajyaga mushaka agaciro ka x? X. Yego. Ubundi kvd x. Yego. X, umva, arimo yahembwaga 9000. Yego. Kandi agahembwa mu mezi 3. Yego. Akazira rimwe ari 20,000 na bingahe, c'est-à-dire 9 fois 3 égale 27. Yego. Reba gukorera 27,000 mu minsi 90. None ubu ngubu agashahara k'abarimu kazamutse, kandi dushimire n'abarimu bose batwigishije ku bigo byose twagiye twigaho. Nuko rero. Ni ukuri turabashimiye, mwagize neza. Mwarimu yubahwe, kandi nawe wabaye mwarimu. Novation Smart TV. Hari umuntu umwe ukina sinema wambwiye ngo wigeze kumwiryaho w'umutara, kugira ngo mukubwire ubashe kumwumva neza. Bamwita Mama Bapapi. Ibyo bintu warabikoze, wamwiriyeho muri ahantu bita ku muproducer bita King J, ni n'umuhanzi King J Stanley. Ibyo bintu byabayeho cyangwa ntabwo byabayeho? Yarambwiye ngo nzabikubaze kuri kamera, niyo mpamvu ngiye kubikubaza. Utiki? Ngo waramusuzuguye umwiryaho, ariko ubu ngubu nawe urwego agezeho, yewe ngo no kuba wafungura udushumi tw'inkweto ze nawe byakugora. Nibyo cyaraga aribyo? Ariko uransekeje rwose. Uvuze ngo nyina wa? Nyina w'abajama w'abapampe, umumere, umutara umeze Cyangwa neza. Ni nyina w'abapawu, abapawutse. Ahubwo ndashaka yuko Okay, banza ugire icyo umuvugaho, nzamubwire amakuru ahubwo ari aho imbere. Icyo muvugaho ni uko nyine yapawutse. None se ni iki gituma buri gihe inshuro nyinshi uba ushaka gukoma mama w'abapampe? Kumukoma? Yego. Njyewe? Kumva yuko ubona ko yarababwiye ngo ewa ngo waramusuzuye, ariko bya nyabyo? Ahubwo umunyamakuru. Cyane uko wamutanze muri aka gakino. Nkurikiye iki se? Intege. Ntabwo wigeze ubikora? Oya, nkurikiye iki? Ariko ndashaka umunsi umwe ko nzazana mama w'abapampe hano, ubona akakwemeza, kuko mbona nawe warigize umuntu urenze. Tugahura. Nkabahuza, urumva? Kuri mikoro imwe. Kuri mikoro imwe. Imbere yabo. Kuri kamera imwe. Ahubwo umva. Umuriro ukaza, none ibintu bikaba double fire. Ubwo ahubwo aho kugira ngo mpuze nawe, Yego. wamanura inkuba nk'umunani ugakwitisha nkava. Wowe se? Njyewe. Si ubwo? Kuko imwe ntabwo yambaje. Si ubundi wowe ntabwo uzimanura kuri etaje, ubundi wa musaza? Utaniye he nawe? Ariko baranambwiye ngo wigishije imibare muri segonderi, nibyo cyangwa barabeshya? Inde? Wowe ngo wabaye prof, man. Que je suis mathématicien. Wigishaga imibare se? Jusqu'à maintenant, avant de toi, je suis mathématicien jusqu'à la fin de ma vie. Yego, none se mu gihe wigishagamo imibare, imibare bigaga icyo gihe ni nayo biga ubu? Ahubwo njye nibaza niba Twebwe njya numva bavuga ngo hari ugushaka agaciro ka x kuri ubu ngubu. Icyo gihe mwajyaga mushaka agaciro ka x? X. Yego. Ubundi kvd x. Yego. X, umva, c'est-à-dire inconnu. X, icyo utazi wandika X. Inconnu. Noneho icyo kintu ntabwo kiba gishoboka se, cyangwa gishobora gushoboka? Kandi nkubwiye ko ari inconnu. Ntabwo kizwi. Nyine ni X. Ubwo Bashobora kuvuga bati hari umukinnyi mugiye gukinana iriya role, ariko izina rye ni X. Yego, ubwo ntabwo abazwe. Ntabwo abazwa. Yego, ubwo bivuze yuko byibura nubwo waba warakoze, warigishije imibare kera, ariko n'ubu ngubu ushobora kuba wagerageza. Subiza ku kibaho urenze. Ok, ni iki kintu cyatumye rero uva muri ako kazi kawe, ariko ukavuga uti noneho ngiye ninjiye muri sinema? Ese sinema niyo yari ifite amafaranga cyane, ni ukubera yuko ari ya mpano yawe yari ikurimo? Ibyo si ibanga. Muri make, muri icyo gihe twigisha twebwe, urumva, umwarimu yahembwaga 9000 kandi agahembwa mu mezi 3, akazira rimwe ari 20,000 na bingahe, c'est-à-dire 9 fois 3 égale 27. Reba gukorera 27,000 mu minsi 90. None ubu ngubu agashahara k'abarimu karazamutse, kandi dushimire n'abarimu bose batwigishije ku bigo byose twagiye twigaho. Nuko rero. Ni ukuri turabashimiye, mwagize neza. Mwarimu yubahwe, kandi nawe wabaye mwarimu, urumva ko umwarimu ni uw'agaciro. Hari abandi bantu bamwe ngo ese ko muzeke bakunda gukina kuri role agaragaza yuko akunda igitsina gore, si ubwo ubona akiri umusore yari yarabiciwe? Babarera umbwire koko, mu by'ukuri ntabwo kera ukiri nk'umusore abakobwa wari uboroheye? Erega burya turasa n'abasubira mu ishuri ku byo twavugaga. Ubundi gore gabo, genre féminin, genre masculin. Ah, ubundi kuri ubu ngubu, n'ubu tubuze ngo umusaza tugiye kumukora anniversaire nk'umuntu w'umusinema cyangwa se nk'umuntu wakinnye sinema, kuri ubu waba ugize imyaka ingahe utangiye gukina sinema, kugira abantu bajya bumva yuko umusaza ibi bintu abimazemo n'igihe? Aha ndahera kuri théâtre, kuko niyo nahereyeho. Yego, théâtre ni imyaka ingahe? Filime ni imyaka ingahe? 87 nibwo natangiye gukina. Wabwiye no mu Kinyarwanda. 87. Ukina ikinamico? Ikinamico, mise en scène muri stade radiophonique n'ahandi. Yego, muri filime? Filime ngira ngo ni 2002 na 3. Yes, urakoze cyane. Mpita mbona wo gusuhuza abantu. Aba ni abantu bita J and K Electronics Limited, bakora ruguru aho Nyabugogo mu Nkunda Mahoro. Mubagereho babafashe mu byerekeye electronic. Yes, urakoze cyane umusaza. Yes, umusaza, turasoje rero. Niki wasorezaho rero ubwira Abanyarwanda bagukunda n'abantu bakunda Innovation Smart TV? Icyo nababwira, bakore subscribe, subscribe, share, kuri share. Bakore share, yes. Bakore share. Yes, vuga ngo Innovation Smart TV. Innovation Smart TV. Yes.